Tumaze iminsi turi kuvuga ku kintu kijyanye no kuba umutsinzi, ibisabwa kugira ngo umuntu yitwe umutsinzi, ibikenerwa kugira ngo umuntu agendere mu butsinzi, yishimira intsinzi, yitwe umutsinzi, abeho ubuzima bw'ubutsinzi. Hari ibisabwa, ntabwo ari kubyifuza gusa, ntabwo ari umuntu ubyuka mu gitondo gutya akabyifuza bikamubaho. Ya kwifuza ikintu ni kimwe no kukigeraho nacyo ni kindi, kubera ko hari ibisabwa, hari ibintu byangombwa bisabwa umuntu kugira ngo yitwe umutsinzi. Nibyo rero tumaze mu minsi, murabizi uko twari mu cyanditswe cyo kuva igice cya 17, aho bigaragara Mose ari kuvanwa mu gihugu, ariko hamwe na Israel yose bari kuva mu gihugu cy'uburetwa bagana mu gihugu cy'amasezerano. Muri urwo rugendo rero bamaze kwambuka inyanja itukura, Imana ikora ibitangaza, Farawo n'ingabo ze bararuhamiramo, hanyuma batangira urugendo rundi hakurya y'inyanja rwa rugendo rwo mu butayu. Bari kugana mu cya gihugu barotaga, cya gihugu bifuzaga, cya gihugu bari bakeneye, bari bafitiye amatsiko. Ariko muri urwo rugendo turabona yuko bahuye n'Abamaleki barabarwanya, barabitambika bashaka guhagarika urugendo rwabo. Ariko Mose yamenye icyo gukora, ahagurutsa ingabo, ahagurutsa Yoshua na bagenzi, barabwira ngo mugende murwanya Abamaleki, mubavane mu nzira, nanjye ejo nzazamuka njye ku mpinga y'umusozi njye gusenga. Turabona yuko Mose yarwanye intambara mu mababa abiri, yarasenze, ariko nanone yahagurukije ingabo. Nuvuga ngo ntago yafatira urugamba, ntago yanesheje urugamba akoresheje ibaba rimwe cyangwa se uruhande rumwe cyangwa se uburyo bumwe bwo kurwana gusa. Yakoresheje ingabo, bafite inkota, bafata amacumu, bafata ibikoresho byose, ibirwanisho byose, bajya ku rugamba mu buryo buri fiziki, mu buryo bugaragara. Ariko mu rundi ruhande nanone turabona yuko nanone ntago yirengagije yuko rugamba rutagizwe gusa n'ibigaragara, ahubwo nanone hari aspect itagaragara, hari aspect y'umwuka. Yazamutse ku musozi ajya gusenga, ajya gushaka amaso y'Imana, arwana urwo rugamba mu buryo bw'umwuka. Kandi turabibona neza yuko uko yazamuraga amaboko, uko yakomeraga mbere y'Imana, uko yakomeraga mu masengesho, uko yahagaraga neza mbere y'Imana, urugamba Yosuwa yari arimo mu kibaya yaraneshaga. Mose yananirwa, Yosuwa nawe akagira gute? Akaneshwa. Hanyuma rero icyo bakoze ni uko Aaron na Uri baramya amaboko ya Mose, bazamura amaboko ye, baramanika kugeza izuba rirenga, Yosuwa abasha kunesha, Abamaleke, Abamaraho bose. Hanyuma rero tubona yuko Israel yiswe abatsinzi. Byari ibintu byiza, baratashe bose, batera rwose hejuru, bose barishima, byari ibirori bikomeye cyane. Ariko rero ikibazo si ukubabona bishimira intsinzi, ikibazo si ukubona bakomerwa amashyi bitwa batsinzi. Icy'ingenzi ni ukumenya babigenje gute, bakoresheje iki, banyuze he kugira ngo bagere ku ntsinzi. Nicyo cy'akamaro, ni nacyo nkunda kubakangurira kenshi na kenshi. Njya mbabwira ngo kwifuza ikintu ni kimwe, no kureba umuntu ukifuza ibyo afite ni kimwe, ariko kugera ku byo afite no kugera ku cyo wifuza nacyo ni kindi. Niyo mpamvu rero Imana yaduhumekeye kugira ngo dushinge kuri iki cyanditswe, dushinge kuri iyi nkuru, turebere hamwe hamwe twese amabanga arimo yahinduye Isire kuba batsinzi, amabanga arimo, imfunguzo zirimo zishobora guhindura umuntu wese yakoresha ayo mabanga kuba umutsinzi. Ikintu cya mbere nababwiye ni uko mugomba kumenya yuko amahitamo yacu niyo areme intsinzi. Gutsinda no gutsindwa biterwa n'amahitamo yawe. Ntabwo ari ibintu bizakugwirira, ntabwo ari ibintu bizagutungura, bizaterwa n'amahitamo yawe. Icyo ni kimwe. Hanyuma rero ikindi mugomba kumenya ni uko ugomba kuba witeguye guhaguruka no kujya kurwana. Abantu benshi bakunda kwifuza ibintu, akabyifuza yewe akanabivuga n'akanwa ke, yewe akanabyiyaturira. Hey, rwose ngiye nzagera kubiriya, ngiye rwose biriya nzabigeraho, ngiye rwose biriya. Kwatura ni kimwe no guhaguruka no gukorera ibyo uri kwatura n'akanwa kawe, nacyo ni kindi. Kwicara gutyo bavuga ngo iriya nzu nzayubaka, iriya nzu nzayubaka, iriya nzu nzayubaka, it's fine, it's fine. Ariko nanone ntago izaremeka kuko wabyatuye gusa. Hari intambwe ugomba gutera, hari ibyo ugomba gukora. So bana b'Imana rero, n'intsinzi nuko bigenda. Niba ushaka kubona intsinzi mu buzima bwawe, ugomba kwitoza kuba umurwanyi. Kandi murabizi uburyo twe turwana. Ugomba kwitoza kurwana. Ese ibyo urota ugeze mu kubirwanirira, ibyo uharanira, ibyo ushaka mu buzima bwawe ugeze mu kubihagurukira, iga kubikorera, iga kubihagurukira.
iga kubiharanira iga kubitangira ikiguzi kandi iga gutitiriza utasubira inyuma niyo byakomera ukavuga ngo uyu munsi nibyashobotse ariko ejo bizacamo uyu munsi bisanga bitaranyuramo neza ariko ejo nzabigeraho niko kurwana twige kuba abarwanyi c'est très important cyakabiri ikindi ndavuze twavuze yuko nanone kugira ngo witwe umutsinzi ntabwo ugomba kwirengagiza aspect y'umuka murabizi nkuko maze imisi mbabwira isi mureba irimo ibintu byinshi isi mureba ndababwiye ngo isi irimo ubugome mutashobora gutekereza iki kintu ndashaka yuko umwana wanjye wese umukobwa wese w'iri toro umuhungu wese w'iri toro umugabo umugore umuntu wese uzi yuko abarizwa muri umuryango ndashaka kuvuga ibi ndi kubabwira ibi bintu nzibyo ndi kubabwira isi mureba irimo ubugome n'ubugome bw'uzi hano hanze mazimisi harumu mama yashatse Apotre Masasu imyaka myinshi cyane aramushaka gahunda ziba nyinshi hanyuma finally aza kumubwira aravuga ariko ngiyewe nta mwanya mfite ndi kubona mirimo yabaye myinshi ariko nakohereza kundi muntu yagufasha mfite umwe mu bana banjye rwose ubyemeye rwose namukohereza akagufasha hanyuma twari muri imbere ya 21 jours yari imbere ya 21 jours 21 jours izamo turaburana ndamubwira 21 jours ndi kwigisha buri cyumwe buri munsi cyari mu cyumweru cy'ambere nigishe mu cy'ambere I think cyangwa nigishe cy'agatatu cy'ambere ndumva ari cy'ambere turaburana hanyuma icyakabiri ndamubwira icyakabiri Apotre araza ya cy'agatatu ndumva twari cyumweru cya pasika ndabwira ihangane tuzabonana imirimo iba myinshi nyuma ya 21 jours sinzi ibintu byaje kuzamo byinshi cyane kubw'amahirwe kubw'ubuntu bw'imana tuza kubonana bana banjye muri kunyumva ibintu mureba hano hanze abantu mureba bagenda binjira basohoka ibintu ntago biba bisa nk'uko mubibona ibintu biba bisa ukundi isi tubyukiramo buri gitondo twese igendera yubakiye igendera mu mahame ya competition amarushanwa nuvuga ngo uko ubyutse nange nabyutse icyo ushaka nange ndikwigushaka nuvuga ngo duhurira ku ntego imwe turi benshi ibyo rero bigakora system ya competition ukomeye nuvanamo abandi kandi ahantu hagiyemo competition ntabwo mushobora gutekereza n'ibindi byose bijyanirana na esprit ya competition hajyaniranamo ikintu kimwe mugomba kumenya neza bijyanirana na competition ikintu bita ishyari kandi n'umuzuri dangere uri kwikiye sosiyete yacu mureba amashyari parce que là où il y a l'esprit de la compétition la jalousie yinjiramo ariko kuki turi jana kuki ari we gusa kuki atari nge kuki uyu munsi ari we kuki atari nge ariko kuki buri munsi ari we kuki atari nge aho haje rero ishyari ijyanirana n'ubugome murabyumva ishyari ihamagara ubugome so mu magambo make icyo nashaka kubabwira ni iki ngiki twaje kubona na ku buntu bw'imana amwira ikibazo ki ndamwira icyaguteye washakiraga umukozi w'imana iki umubyeyi wanjye yarambwiye ngo ngushakire umwanya tusa urashaka ko ngufasha iki amwira ikibazo ki frustration ye yari mu domaine professionnel domaine y'akazi amaze imyaka irenga 13 niba ari 4 nava mu mwanya akoreramo wa mwanya imyaka 14 umwaka yinjiye mu 2009 niba ari 2008 imyaka yose umwanya umwe gusa abo yigishije akazi bakazamuka bakagenda abo yigishije akazi bakazamuka bakagenda bakamuzanira umuntu umva umuntu akajya muri konje bakamuha umwanya akagenda agasigaraho n'abayobozi bari ejejuri agasigara mu mwanya agakora akazi bikarangira agasubira muri ya ntebe yo hasi bakazana stagiaire akamwigisha bakamuhangaje akabona posti iri hejuru akayimuha amafaranga we araho ngaho imyaka irenga 14 Vous ne voyez pas l'idée des choses qui se passent dans le monde.
Bakristo bana bimana mukanguke. Mukanguke. Ndababwiye ngo iki kinyejana turimo umukristo uzishimira intsinzi azaba ari umukristo spirituel. Ibi byo gushira ikirenge kimwanu naha kimwe kikabaha ikindi kikasigarano tugezano akomeye isigezano akomeye njambaho rugero imodoka ifite moteur icanye nidacanye yo zipromote ari aziri kumanuka ari uva ku rompo mu mugi zimanuka ku kanogo ntago azitandukana ariko iyo zigeze ari mu kanogo umenya icanye nidacanye. So rero nasa kubabwira abana banyu muri kunyumva isi ibiye tugezemo tugeze mu kanogo. Nukuvuga ngo umukristo munyamuka nuzakomeza agakomeza kumutsinzi akazabona itsinzi akishimira itsinzi akagenda mu butsinzi bitabaye gutyo. Oh shuti yanjye benshi bazasigara. Arambwira pasta mukozi w'Imana ngo mu minsi ishize naje kubona promosi ba mu mwanya njya muhindi agence akora mu bintu bya mabi kubwo impamvu z'akazi abona ajya muhindi agence ajya gukora hanyuma agenda yo ari umuyobozi arakora amezi atandatu ahemberwa ayo amafaranga amezi atandatu yumbu ya posting nziza yabonye nini inawe ya aho yakabereye azamutse munera harishima akantu kari yongera haranezerwa kamemo haravuga mane ranyibutse nyuma ya mezi atandatu bafashe yo poste bayishubize ku isoko ijye mwipiganirwa noni banahamagara gusa abantu bapiganirwa mwanya abantu bo muri company gusa bahishira no bantu bo hanze no kuvuga ngo ni poste bashize ku isoko n'abantu hanze ntabwo yari recruitment interne. Aratangara ajya kubaza bite siko ya poste mwisubije ku isoko kandi njyewe mari mama yono aba batipe ubicariye dossier yawe baba gabo batagaragara nago muzi ko bakora baramugira ono na kibazo nubundi reganuza kazi uri muhanga erega nubundi ni urabona bagomba kubikora kuriya wewe ne uzayitsinda na kibazo ni wowe tuzayiha. Okay it's okay aravuga sawa abanza kwanza kwivumbura yanga gushira yagujyana dossier ye aranga rwose ibirakabije akanakarengane nako njyana ho dossier bakore ibizamini bashaka itsindire ngewe tusa hanyuma baramubwira inama ishiramo dossier bamaze gushiramo dossier bakora preselection bareba abantu bazakora ikizamini yarabyaye afite uruhinja ashira umwana kumata igihe kitaragera kugira ngo ategure ikizamini n'umusa azajya kwirwa mu bizamini ama interview umwana azasigaranwa mata. Can imagine arabitegura byose nijoro ejo mu gitondo agomba kuzinduka ajya gukora kizamini barambwira ngo baramutelefona ibindi turashaka kukubwira yuko fete I'm very sorry wowe fete ntabwo wemerewe gukora kizamini wowe ntabwo wemerewe gukora kizamini kubera yuko qualification ufite ambo ntabwo ndi qualifié na qualification ufite pose ni hembe maze kuyemberwa amezi mwaka ugiye gushira ambo okay ha diskita bo it's okay ana rakarapu bo asigara abandi bakore ikizamini gutyo hanyuma uwatsinze aratsinda bamushira mu mwanya bamusubiza kuri poste yaba yavuyemo ya yandi yo has ya poste yo has ayisubiraho frustration nego yatangiye kuvuga ngo ibi bintu ntago biri normal birenze amashuri nize birenze ubumenyi birenze kujya kureba human resource nagiye yo turavugana kenshi birenze connection n'ubumenyi birenze ibi niyo mpamvu ndi kubabwira ngo nimutiga kuba banyamuka ubusima buzagukanga. So iyo mbabwira ibi bintu mbanzi mbiyo ndi kubabwira harabo ubuzima bwakanze kuko gusa batigeze bumva ibintu mu buryo bumuka ariko ntabwo mushaka gutekereza ikintu cyaturukaga akibona akazi 2008 bari ngai mubari imyaka 14 kugeza 2021 mubari imyaka 14 ubwo sinzi igihe abonye akazi abonye akazi
nyirasenge yamusabye amafaranga arayamuha nyirasenge atongera kuri amafaranga aravuga uyu mwana nazave ahari atazarenga abana banjye ibyo rero biraturuka ku nzigo uwo nyirasenge afitanye na nyina nyina ntago yakundaga nyina so n'abana be rero ntago mbashaka abonye akazi ajyaye ubwo agiye gutera imbere tera imbere kubera iki kubera agomba gutera imbere asasa azarenga abana banjye la réalité de la vie yo nababwiye ngo ubuzima no burimo bugome mbanze ibyo babwira la méchanceté dans le monde du dehors là que vous voyez c'est plein de la méchanceté ne soyez pas prise par la le sourire et hi Mubabanyamuka nibwo muzashobora ubuzima buri hano hanze mubabanyamuka aratongera afata ya mafaranga muhaye inoti ya 5 niyo yamuhaye ya 5 mwana abonye akazi aramutelefoni ya makure sana ngenda mafaranga mwana afata mafaranga amazi guhembwa amuha 5 arayafata aravuga ararekura ha Mukristo rano fata ubukristo bwawe oseria le monde que vous voyez ici le monde est méchant fata ubukristo bwawe oseria ibi bintu byo kujarajara uyu munsi bigiyemo ejo bivuyemo uyu munsi uragiye urasogongye uragarutse uri hanaguye nacyo nariye meze neza murebe ndakeye okay aho byabere ni ubizi rimwe uzafatwa mu mutego kandi nufatwa mu mutego bizakugora ataza terimbere kandi uko gutatera imbere mutekereze yuko biri gukubita n'umugabo kuko bira ubukene buri gukubita n'urushako mugabo araje okay nabonye umukobwa nakunze tusa okay na Argentine umwana mwiza turagiye tujye mu rusengero badusezerana turagiye ibyo wugiye wikoreye urabizi Ne négligez pas la spiritualité quand tu veux considérer la vie. Considérez la vie avec une perspective spirituelle. Ne négligez pas cela. Ici, mon débat, il est mon bougomé. Bougomé. Mon akichara gusa kishimira kundarira. Ukurira kwe akumva aranyuzwe ukurira aranyurwa ukurira akanyurwa ukurira akanyurwa kandi akavuga neza ngiye kandi uyu mwana nagwa siko mwanga nangaga na nyina kandi nagwa bizi wongo nubyuka ukagenda gusura nagiye gusura tante muraho tante naseka muraho makuru ya umwana wanjye Kigali muraho tumeze neza yo akazi karagenda mwana wanjye nibyo kataha Ces choses-là vous tiennent parce que vous êtes weak. Namuna mugani muri faible. Mukanguke buri mu Kristo afata ubu Kristo bo sérieux. Prenez au sérieux ubu Kristo bwanyu. Investissez dans votre chrétienté. Investissez mushire mushore shora mu Kristo bawo. Shora umwanya somi jambo, shora umwanya iga gusenga. Shuru mwanya uhabwishurwa umenye imana usabane n'imana ukure mu bintu by'umwuka maze rero umuntu naza gukina akagushira ku munzani akumva urenze ibiro by'umunzani we ha akakumva nufite biro birenze umunzani we ariko iyo ateruye gutya agasanga ari urupapuro arashwanyagura Vie est très dangereuse. La vie est très dangereuse. Vous ne pouvez pas réussir dans cette vie si vous n'êtes pas spirituel. Nago muzababa tsinzi muri buzima mutabaye banyamuka. Ici irashaje igeza hanu habi. Satan azikwasigaranye gitoya.
muri cya gihe gito ya nawe ari gushaka kukibyaza umusaruro arakoresha uburyo bwose ngo nakibyaza umusaruro so mukanguke ba Kristo nago tukiri mu bihe byo kuvuga abagabo menshi bla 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 mu gitondo bla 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 mu kumanwa bla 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 nimugoroba ugasanga munsi wose bla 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 na murongo wasomye nagutekereje ku mana nitekereje kunyigisho na mwanya tuna ndo uko wasohotse nuko oh my goodness entretan nuko utaza bugegura nabo abo waramukije abo wahuye nabo aho wakandagiye aho winjiye aho wicaye ça tu ne contrôles pas ça. Tu ne peux pas contrôler ça. Tu vas au sahoru kunyura, sahoru ichara, sahoru bonan nabo. Tu vas au ni wowi, wowi. Iyu baki wowi. Nara babgi imfugo muri chati na girangu imaze kui bagiran. Aho kurugwa na nisazi wachano muriru. Nago na avani sazi munze. Zose nago na zimara. Na sara. Inyuzanga kubita inyuzanga gwe inyuzanga kubita winyuza no icyo nakora nikize nshaka gukemura ikibazo cyarimo nagira gute nacana ihanyuza igere gute hey yakoze chini kandi bo am relaxed ihakoze hasi ihanyuze hasi aho kujya kurwana ni sazi wacana umuriro so umuriro rero ugomba gucanwa mu buzima bwawe ama sazio sakajaza kubita agwa hasi. Uchana muburyo bobo kuyegura imana. Ta vie de consécration. Dans ta vie ya consécration imana. Consécration mubumbe w'ibintu byinshi. Umuntu uri consacré ku mana aho mwanya ijambo ry'imana. Umuntu uri consacré ku mana aha discipline z'ubu Kristo bwose izi za discipline zose muzi. Ama senge shogu gusoma jambo kwiriza ubusa gutinya imana kubaha imana kumvira ijambo ry'imana we tusa ibira byose numubumbe ibiranga umuntu wiyegura imana niko bantu bacana umuriro vous savez reka mabwire ikindi murabiza aho turi kugana even pour voir ton pasteur ça va être difficile dans quelques années à venir voir les pasteurs. Move mubiri ya bintu ubukristo bushinge kuri pasta no nababwiye ngo muri sengero tuza gufata amatafari uko twinjiye nibyo ngiye kubabwira ni itafari mbanguhaye ngo aye mucanga ngo aye byuma ngo aye sima ni wowe ugomba gusohoka ukabibyaza umusaruro yes byaza umusaruro ibi umaze kwiga bamwe mu cyano bumaze imyaka irenga 10 muri church imyaka 10 mubayibira baravuga ngo mwebwe mwakagombe kuba mwigisha abandi muracyarabo kuramizwa mata hari umuntu umara imyaka 3-4-5 mu gakiza ari munsi y'Imana yigishwa abwirwa agira gute ariko ugasanga when it comes the moment of taking some decision rien to make some decision to take some steps ugasanga wapi aracyarabo kuramizwa mata ukanguke ndio mpamvu ni kuba toza kurwana wige kurwana tu sais comment je vous évalue sometimes niyo turiano turi kuvuga okay tugiye kurama imana you can look ushobora kureba cyacha barwanyi par leur façon de prier quand nous sommes ensemble ça peut te donner l'idée yibyo akora ari wenyine. Ese byabe gushobukira waraka ukabyuka ninjuru wo bwawe nako ari gahunda ya 21 jours église nako ari 40 jours église nanubwo ari gahunda muhuriyemo mwitsina no I'm fighting for myself, this is my personal program, no I'm tired, this is not normal, things must change. Ese byari byakubaho bakristo benshi tusenga mu rusanga kandi aya masengesho y'iminota 5 turamya imana bamwe bam bamuyombo turaririmbe gusaba turaririmbe bavuze tusamura amajwi dushimira imana gushima imana byonyine bamwe hano birananirana tushima imana twarangije kuririmba twabyine none tubwira imana uko tumukunda mu magambo let us speak to the lord yawe katangira ufite namubwira iki nubundi uzimavu buri cyo kumubwira kuko ntago mufitanye gusabana
Ba Kristo bana b'Imana mukanguke ndi kubabwira ngo bu Kristo bubutesi bubushire ku ruhande ubu Kristo bwo kurusengera mu bushire ku ruhande ubu Kristo bwo ku pasteri umwana meza menyo pasteri umwana atangiye gutera intambwe pasteri umwana yagire pasteri mu bushire ku ruhande mu bushire ku ruhande learn to fight. Uko ni kuzishimira intsinzi abari bari muri kilti ya kabiri ejo bundi nabisesenguye neza yari kilti ifite umwihariko wayo nibo wari muri kilti ya mbere ngo ndakwifurije gende ushake ufate video ya kilti ya kabiri yo kucyumweru abari baje muri kilti ya mbere mushake video ya kilti ya kabiri yo yari ifite umwihariko wayo nuko Imana ishaka kukubona ubo mutsinzi mu byo uzanyuramo mu byo urukunyuramo nibiza byo uzanyuramo Imana ishaka kubona ubo mutsinzi niyo mpamvu iri kugwa amabanga iri kugwa imfunguzo ziza kwinjiza mu butsinzi bwawe. Considère ces clés que tu es en train d'être enseigné. Muhagaciro izi mfunguzo Imana iri kubarekurira muri nyigisho. Omu mama namubajije umaze imyaka ingahe muri Restoration Church usengera rya masore umaze imyaka ingahe ngo kuva 2016 maze imyaka ubigiye kuzura 5 warize class shwi ajibase wowe intamba ruribo nushaka wonyine kubiba muzima urashaka iki erega yuyize class naba ari pastor uyigira c'est ça le problème vous ne comprenez pas iyo bakubwiye iga class nago ari pastor ukuyigira erega no kugira ngo tuvuge ngo aya namabwiriza y'urusengero umwana wese uri toragomba kwiga class. En réalité, ce n'est pas le résultat du pasteur. En réalité, c'est ton propre résultat. Ton propre résultat. Pasteur abikora gutyo umubyeyi wifuriza umwana w'ineza agashyiraho erega hari n'ibintu nkoresha David uri yakwitegeko akabikora rimwe yivovota akagira gute ariko nge mba mbizi ngo nabishize itegeko kuko nzibyo bizamuzanira nabishize itegeko kuko nzi inyungu azaboneramo kuko nge ndu mubyeyi ndareba ibyo atabona nzibyo azunguka nabaza wowe ibi umaze imyaka harya itayingahe oh 2016 nibo naje muri masoro okay sawa where is the class eshwi uba muri selile oh seline nigiye mu ejo bundi tusaye none se mama ibi byose uri kurwana nabyo ntabyuzi ntuzi agakiza ntuzi ibi ntuzi naho umwanzi uburyo umwanzi akora n'uduce aherereyemo n'amatiriganya ye n'uburiganya n'ubuzi n'usoma ijambo uriga inyigisho nushaka kuziga bakagira gute nushaka sinari murashaka iki twese turifuza gutsinda turifuza kwishimira intsinzi turifuza kugenda mu butsinzi ariko bangahe bakorera iyo ntsinzi abantu benshi baraza basa nagushaka akaguhiga nyibuye ry'agaciro ariko akugereho kambwira kibazo cyawe nuko meze sawa genda ukora ibi benshi imyumvire imeze nka namana neza nka namana nari nzi ko bigenda gutya none hari mama avuye niba ari Tanzania Arusha hamagara buri munsi pasteri ndagushaka urindese nyibwire wumva yarusha ariko usa mu mwanya gusa nzakubwira neza angwa urimo haravuga ikibazo cyara kivuga ndamureba gutya ndamwira okay sawa nakumvishije dore rero ordonance ngiye kwandika ordonance nanditse ningi ugende ushake flash disk uze ngwinyigisho banze ugiye kuzumva nyuma tuzaganire tuzareba iyi ni ntambwe tuzatera wabanje iyi ntambwe ya mbere agenda agiye burundu wose umwe si babiri si batatu kubera iki icyo nicyo kugaragaza ko abantu benshi baba bashaka ibintu ariko ntabwo babiteguye kubikorera barashaka ibintu ariko ntabwo babiteguye kunyura muri process yabyo ka
yavuga ikibazo kya kugera arababaye kabisa basa rwose namwe rero nshobora kuba ngiye kuku nshobora kuba ngiye gukora ibintu mu buryo utarutegereje wowe waruzi kuza hano papa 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 ngo process yange niyi genda ushake flash disk uze ngwinyigisha ugende uzumve ntago wabohoka kugenda utasobanukiwe ntago ushaka kubohoka kugenda utasobanukiwe satana azagucanga kuko utasobanukiwe naho bivana aho bijya azagucanga nanone ntago wabohoka kugenda utasobanukiwe abashakanye ejo mu materano barabisobanuye neza bari abakobwa bari bazi icyo bahanganye nacyo ntago waburanira ikintu utanasobanukiwe sobana bimana mukure mwige musobanukirwa ibintu tuve mu bukristo buraho butafite imbere n'inyuma buraho tubwo kuza ngaterana no erigano tujye gutaha mu minota itanu ndabarekura turagenda tutsi tujye gutaha mu mukara turije gutaha ariko problem ni ingi iyi minota tumaza ntago ihagije yonyine kugira ngo kugira umukristo ufite ibigango ni ihagije ubenye gufata byose bangahe bafata izi nyigisho basubira muri YouTube bakajya kumva izi nyigisho izi za video twigisha bangahe basubira mu munyigisho bangahe ariye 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 ubwo niya minota tu pasere abuze iratambuka ufashe 30% eh niyo psychologiquement c'est comme ça pédagogiquement niko ubwo navuze gutya ni 30% wafashe ako kanya kugira ngo ufate le maximum ugomba kusubiramo ukongera ugasubiramo kongera ugasubiramo uzabaza abantu tubana nabo ngiye ubwangi ibindi kubigisha ni ntaha ndumwa bantu numve ibyo nigishije sirimwe byumva nka kabiri gatatu burya nza kugaruka no kukomeza point ni nakuri kinyigisho nka kabiri cyangwa gatatu kubera iki apart from preaching to you my spirit need to be fed umwuka wanjye ukeneye kugaburirwa nanjye kwiyumva mba ndi kumva umwuka ware kuri biriya bintu ugaburira uwanjye soyez des chrétiens disciplinés umukristo afite discipline muri iki gihe turimo bizakugora iyi minota 45 twagiyeho ntago ihagije investissez dans votre vie chrétienne. Donne du temps à ta vie chrétienne. Umwanya ubuzima bwa Kristo. Ugenera umwanya. Wa mwanya ugene bwa buzima bwa Kristo. Fata mu tuntu twose ukeneye. Amasengesho. Niba ari kwiriza ubusa. Niba ari gusoma ijambo. Niba ari gusubira mu nyigisho zumve. Wongera umve. Genera ubuzima bwa Kristo umwanya. Kugenera amashuri ya umwanya. Kugenera umubiri wa umwanya wo koga wo kurya wo kusiga wo kuambika kugenera ibintu byawo byose umwanya why kuki utagenera ubuzima bwa Kristo umwanya ariko ubutsinzi buzavayijira ubugwe hasi ntabwo buzagutungura mwige kurwana ibyo rero tubyitoze sometimes tuvuga hano famille mujye muri famille bamwe famille ntacyo mubwiye rwose buriya ni ikintu pasteur yivugira gusa hariya ntacyo bimubwiye tuvuze classe ntacyo bimubwiye n'abazize reka mbabaze abazize wakuye mu iki ese niki wakuye muri class ku buryo uyu munsi biragwerekeza n'uyu munsi urabyibuka yo wiye n'intambara ukavuga iki nakize ngoma kwifata gutya ngoma kukora gutya ngoma kubigenza gutya class wizi half umwaka wose wiga class 1 class 2 class 3 class 4 class 3 fiti bitabo bibiri class 1 class 3 2 class 4 class 5 class 6 class 7 ukorerwa deliverance urasengerwa uragira gute uroherezwa niki byakumari wasigara niki nabwo ni umuhango tuve mu bintu by'umuhango kuza gusenga ku bw'umuhango kuza guterana ku bw'umuhango kwiga class ku bw'umuhango kubera yuko ntakundi no muve muri byo faites ça pour toi même hein
umwukoke ni kugaburirwa umwukoke ni kugaburirwa bikore kubgawe. As you empower your spirit, as you have become powerful, isazinyu zariya igashya, isazinyu zari ikagwa. Bana b'Imana, dukanguke. Mukanguke, mukanguke. La vie a des réalités physiques et spirituelles. Les réalités spirituelles contrôlent les réalités physiques. Ni musigare gusa murebere ubuzima buryo buri physique. Mukanguke. Simaze misimbabwira hano. Maze misimbabwira. Nibihagije gusa kubona Minerva ukajya ku ishuri ukiga ukaminuza ukazana diplome nibihagije kugira uzahirwe. Sometimes yo ndikuvuga imvugo imwe n'imwe hari je bitambuka gutya bamwe nibabyumva. Ariko diplome ishobora kugufana uyifite gutya kagupfane uyifite. Uyifite gutya ukajya ubaza ariko diplome mariki. Ariko nigi iki? Imyaka yose nakubitize ni iki? Parce que la vie n'est pas celle n'est pas faite seulement des réalités physiques, des réalités naturelles. Il y a des réalités spirituelles. Hein? Oh, maman, quand vous êtes là, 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 ok. À tout, yes. Vous ne savez pas ce que vous avez. Mbikuye no se mu byo twavuga nyane wo yigeze umbwira izina ryo umuntu. Mais ça sont des choses ariko abona abantu tubana nabo tugenda nabo twicanana nabo twirirwana bene byo ngibyo. La vie est là des réalités et des réalités spirituelles. Mubaba nyamuka. Buri munese aharanire gukura mu mwuka. Aharanire gukomera mu mwuka. Ntuzategereze gukangwa. Sinababwiye. Nigeze kubabwira hano sinzi niba ari Dimashi. Dimashi ndumva irinde ashize iby'umuri bibiri. Nababwiye. Buna ryanye abana ku shuri mu kigo gishashe ndinjira nkora ibyo nagombaga gukora nareba sobanuri uburyo nabikoze none sinabikoze kuko nzingo abana bagiye kwigano ari umuruzi ani no I need just to act like a spiritual person because I'm understanding what is happening in the world singene gutegereza gukangwa singene gutegereza guterwa no when you're a spiritual person yuri munyamuka ukora ibikorwa by'umwuka ugendera mu bintu by'umwuka urebera mu buryo bw'umwuka nagukeneye kubona ikintu cyakubise uvuga hey no none si yari kuba ishuri ribi nari kujya kujya n'abana banjye no hajyane ko bagomba kwiga si tout simplement ariko nago mfa kuba rekura buryo no because I'm understanding what is happening in the world. As a spiritual person, I need to accompany them with spiritual power. Umunya muka runa guna boy de sagusaguricho. Banu biman. Imanu du fashe. Du sobanu kirubin. Shurakuwa umezenez. Ariko hari abantu bari kurira hano hanze kandi benshi barira nta no gushobora gutekereza ko babarira nta gushobora no kumenya yuko bashobora ko babarira bamwe mu babona bagenda mbeze neza smart de no karuvuga vuga wow ako dia suffering ushobora kubona umuntu ufite akazi wota gafite ukavuga ngo wow God make me like this person. Ariko nawe ari kurira. Tabona umuntu ufite amutu kuvuga uramaguru kuvuga oh God abandi bana
ariko wa undi ugenda mu nawe ari kurira nuko nawe uri kurira bushomere uri kuri ugenda amaguru nawe ari kurira nibindi bibazo biri mu rwego arimo akibaza nawe byagenze gute bantu b'Imana mukanguke abamaleki bo barahari kandi nago uzabaza maleki kuki uje kunyitambika niko ashinzwe kibazo ni njyewe niteguye guhaguruka no kurwana kandi uburyo bwo kurwana ndakuze ngwanisha intwaro nkarwanisha n'umuka kuko isi igizwe n'umuka Imana ya Abraham Imana ya Isaac Imana ya Israel Imana muremisi n'ijuru Imana se umwami yacu Yesu Kristo Imana y'umubyeyi wange Apostle Joshua Masasu ibaho umugisha ibarindire mu buntu bwayo kandi imbabazi zawo zibarindi izongere bagarure muri inzu mu yandi materaniro kugira ngo mwongere munguke mbere yo kubaho kwayo ibarinde mwebe n'ibyanyu ndetse n'abanyu imbabazi zayo n'ubuntu bwayo bubomeho yaba mwebe muri hano n'abari kudukurikira online icyo naturiye muri inzu nabo kibagereho aho baherere hose mu izina rya Yesu Kristo amen.